aho umuntu yashakira. Mu gitabo cya hari ubwe yandika yuko hari ahantu yandika avuga uko abanyarwanda basabye ko basuzuma umurambo we bakareba icyamwishe, ibyo bita autopsy, kugira ngo amenye icyamwishe rwose. Hari aho rero hari agera akavuga ati tugira Imana umugabe kazaranga, tugira Imana, iyo Mana bagize neza suko bikekaga ikintu. Icyo ni kimwe. Hari n'ahandi avuga nanone mwima rya Kigeli, avuga ko yashatse kubanza kubihagarika abyanga, ati mbyemezwa no kugira ngo ya dosiye ya autopsy yibagiranye. Uwo ni hari ubyiyandikira. Mu mwaka w'1911 igihugu cy'u Rwanda cyibarutse intwari yari igiye gutangira kwandika amateka azigwa n'ibisekuruza bizatura isi dutuye. Twaje kubaho tutagishije inama iyayituzanyeho, ndavuga Imana yo yaturemye. Uyu munsi tugiye kugaruka kuri umwe mu bami bayoboye u Rwanda, bikaza kurangira atanze nyamara igihe cyari kitaragera, dore ko bagashaka buhake bene wabo na Rukigana bamwivuganye. Reka twanzike tumenya amateka n'ibigwi by'intwari y'Imena, umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Ubu ari umwami akaba n'intwari y'Imena y'u Rwanda. Mutara wa gatatu Charles Léon Pierre Rudahigwa yatanze ku itariki 25 Nyakanga umwaka wo wari 1959, akaba yaraguye i Bujumbura ho mu gihugu cy'u Burundi. Uyu akaba yaraje gutabarizwa imwima mu karere ka Nyanza ku 28 Nyakanga umwaka w'1959. Mutara wa gatatu Rudahigwa yashyizwe mu ntwari z'u Rwanda mu cyiciro cy'Imena kubera ibikorwa bijyanye no guca ubuhake, kurwanya ubukoloni, amacakubiri n'ubukene. Mutara wa gatatu Rudahigwa yari mwene Yuhi wa gatanu Musinga na Ridegonde Nyiramavugo Kankazi mu mazina y'ababyeyi be, nta zina ry'abazimu b'abazungu uri bwumvemo, kuko bavuka abakoloni bari batarakagera mu Rwanda. Mutara wa gatatu Rudahigwa yavukiye Cyangugu mu mwaka w'1911, aho se Musinga yabaye igihe gitoya mbere yo kujya muri Kongo, ari naho yaguye Imoba ho muri Kongo. Amaze kwirukanwa mu Rwanda n'abakoloni b'Abadage kubera kwanga kuyoboka amategeko yabo, umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa watanze afite imyaka 48 yarutuye Nyanza mu Rukari, ariko yateganyaga kwimukira hakurya ku Rwesero, aho yari yujuje inzu yari yubatse mu buryo bwa kizungu. Rudahigwa yari yarashakanye na Nyiramakumari mu mwaka w'1933. Uyu akaba yaramubyariye umwana umwe w'umukobwa witwaga Gasibirege. Gusa uyu Gasibirege yaje kwitaba Imana akiri mutoya. Hanyuma mu mwaka w'1942 Rudahigwa yaje gushakana na Rosalie Gicanda mu mwaka w'1942 nk'uko nari mbivuze haruguru. Barabanye kugeza aho umwami atanze mu mwaka w'1959. Gicanda nawe yaje kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Birumvikana ko bari bamara imyaka 17 gusa. Mu bantu bose baganirije, abagize uruhare mu kwandika igitabo bise Amateka y'u Rwanda kuva ku itangiriro kugera mu kinyejana cya 20, cyasohotse mu mwaka wa 2016, nta n'umwe uhuza n'undi ku mpamvu yo gutanga kwa Mutara wa gatatu Rudahigwa. Urupfu rwe rwabaye amayobera nk'ayandi avugwa muri Bibiliya. Bamwe bavuga ko yishwe n'urushinge rwa penicilline bamuteye ageze i Bujumbura, aho ngo yari yagiye gusaba abakoloni b'Ababiligi kureka u Rwanda rukigenga. Abandi bakavuga ko yazize kuva amaraso imbere mu bwonko, ibizwi nka hemorrhage interne. Abandi ngo
yazize kwitanga mu muhango. Hari n'abandi bavuga ko Mutara wa gatatu Rudahigwa yishwe ku kagambane k'abakoloni b'Ababiligi batamushakaga ngo kuko yari amaze kubabera inzitizi muri politike bari bashyize imbere yo gutanya abantu kugira ngo babashe kubayobora, ibizwi nka divide and rule. Ababiligi bamaze gusimbura Abadage nyuma y'intambara ya mbere y'isi, umukobwa wa Mutara wa gatatu Rudahigwa watabarijwe umwima ku itariki ya 28 Nyakanga umwaka w'1959 nyuma y'uko bari bamaze kwimika murumuna we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Uyu waje kubatizwa Jean Baptiste Rudahigwa nta mwana w'umuhungu yasize nk'umuzungura w'ingoma. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yatanze hashize imyaka 13 yeguriye u Rwanda Kristo Umwami mu muhango wabaye mu mwaka w'1946, akaba ari nabwo yari amaze kubatizwa akitwa Charles Léon Pierre. Hari abavuga ko Mutara wa gatatu Rudahigwa yeguriye u Rwanda Imana kugira ngo akundane n'abazungu. Oya, sibyo, kuko umwami yari asanzwe azi Imana ndetse cyane, kuko iyo yajyaga kwibikira nka saa 8 z'ijoro ibintu byose bimaze kujya ku murongo, yakarabyaga cyangwa se yohageraga u Rwanda. Uwo akaba ari umuhango yakoraga wo kubwira Imana ko niba hari ibibi byabaye uwo munsi ikwiye kubihanagura ku gihugu cyayoboraga cy'u Rwanda. Hari benshi nyine babivuga bati bitewe n'ibya politike kugira ngo ashobora abapadiri abiyegereze. Hari abandi bavuga yuko yari umukirisitu ukunda Imana, kandi Imana si ubwa mbere mu Rwanda twari tuyisanganywe. Na kera umwami iyo yajyaga kwibikira niko babyitaga kuryama, ahengereye nko mu masaa 8 y'ijoro ibintu byose bimaze kugera mu rugo yuhagiraga u Rwanda nk'ibi tubona ari amazi y'umugisha. Uwo muhango yarawugiraga iteka ryose, akuhagira u Rwanda akaruvanamo ibibi byarubayemo, niko babigiraga. Ndakeka rero ko aba yarabigize muri ubwo buryo, azi ko Imana iriho, akagira ati bwo Imana nk'uko umuntu yubaka inzu akayitirira sekuru akagira ate, ngasanga wenda ko aricyo cyatumye abigira, akafata kiliziya akayitirira Kristo Umwami kandi akashinga Kristo Umwami mu Rwanda. Mutara wa gatatu Rudahigwa ashimirwa byinshi birimo kuba yarazanye impinduka zateje imbere imibereho y'abaturage no guca ubusumbane. Aha urugero rutangwa ni ukuba yaremeye gutanga zimwe mu nka ze mu gihe cy'inzara ya Ruzagayura. Rudahigwa yakuyeho ubuhake, dore ko yabitekereje mu 1938 gusa abisaba Ababiligi barabimwima. Kera kabaye baje kubimwemerera mu mwaka w'1943. Nyuma yaho yaje gukuraho n'ibyitwa akazi. Ahangaho umuntu akaba yarakoraga ariko akorera ubuntu ntawe umuteze kuzamwishyura. Ikindi kandi wabikoraga ku gahato babigutegetse atari ukubikora ubishaka. Mutara wa gatatu Rudahigwa kandi yakuyeho umuco wo kunena ngo umuhutu ntiyasangira n'umutwa cyangwa umututsi. Oya, ibi yarabiciye maze ubwe i Nyanza ateranya abahutu, abatutsi n'abatwa barasangira. Gusa ibyo bariye ntubimbaze. Ikindi wamenya kuri Mutara wa gatatu Rudahigwa nuko yari umuntu ukunda amajyambere cyane. Ibyo bikaba bigaragarira mu itorero yatoye akimara kwima ingoma. Iryo torero rikaba ryaritwaga Indashyikirwa. Iryo torero ntabwo ryize guhamiriza gusa, ahubwo yaryigishije no kubaza gutwara imodoka, uburyo uwari ugize iryo torero wese hari umwuga yabaga azi. Umwami nawe yakundaga gukora imirimo y'amaboko, dore ko iyo wajyaga iwe ku masaha y'agasusuruko wasangaga nawe
arimo kurushanwa n'abagaragu be mu kwasa inkwi. Mu bigwi bye kandi harimo kuba yaranze akarengane kugeza ubwo yiyemeje kuba umucamanza mukuru mu rukiko rw'umwami Nyanza no kuba yarateje imbere uburezi. Ku ngoma ye kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na rimwe kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda mu Rwanda hashinzwe amashuri menshi arimo Koleji y'i Gatagara yaje kwimukira i Bujumbura, iyi ikaba yaritwaga Collège International du Saint-Esprit, ishuri ry'abayisilamu ry'i Nyamirambo ku Ntwari, amashuri y'abarayiki hirya no hino mu gihugu n'ishuri ryitwaga irya bene Mutara. Umwami Mutara niwe muyobozi w'ikirenga w'u Rwanda watunze imodoka ndetse akagenda mu ndege bwa mbere, dore ko amateka avuga ko ari nawe wa mbere wahawe perime mu banyarwanda bose, ayihawe n'abazungu. Abanyarwanda bamwe bafata Mutara Rudahigwa nk'imirimbanyi y'ubwigenge bw'u Rwanda ku rwego rumwe na Patrice Lumumba wa Congo ndetse na Louis Rwagasore w'u Burundi. Abakozi b'ikigo gishinzwe ingoro z'umurage z'u Rwanda INAMIR bavuga ko ku itariki yibukwaho itabazwa ry'umugogo wa Rudahigwa nta bikorwa bijya biba. Icyakora umunsi wibukirwaho itanga rye, umuryango we ujya gusura umusezero we Imwima ya Nyanza. Mutara wa gatatu Rudahigwa yakundaga igihugu cyane iteka, yifuza ko u Rwanda rwaba urwa mbere muri byose. Ibyo ngo bikaba byaragaragariraga mu mupira, dore ko aticaraga hamwe iyo habaga umupira, yabaga azenguruka ikibuga cyose yabaye nk'umutoza, abahereza amabwiriza bakurikiza kugira ngo babashe kugera ku ntsinzi. Ikindi wamenya ni uko ubwo yarimo yitegura kujya mu Bubiligi muri exposition, aho hari hahamagawe Abarundi, Abanyekongo, abo bose bakaba bari kugenda nk'abaturutse muri Kongo Mbiligi ndetse na Rwanda Urundi. Ubwo bageraga i Burayi babajyanye mu mazu bagombaga kubacumbikishirizamo, Mutara wa gatatu Rudahigwa yabashyize ahantu maze abigisha uko bari buze kwitwara ku meza y'abazungu mu gihe bari buze kubona ibisorori byinshi ku meza, bataza kuri bacishamo bagatuma bateza u Rwanda urubwa, bagatuma igihugu kigawa. Nuko abaha amategeko nuko bagomba kwitwara, ababwira ko uzayarengaho azahita asubizwa mu Rwanda igitaraganya, kandi ko mu gihe Mutara wa gatatu Rudahigwa azaba agarutse mu Rwanda, uwo muntu wanze kumvira amategeko akica itegeko azabisikana asohoka mu Rwanda. Amaze kubategura bafashe rutemikirere berekeza i Burayi. Bagezeyo umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa asaba ko abanyarwanda baba ukwabo kugira ngo amakosa azakorwa n'abandi atazitirirwa u Rwanda. Icyegeranyo cyacu tugisoreje aha ngaha. Mwakoze cyane. Njye wumvaga yari Claudius.